Urubyiruko rufite amahirwe igihumbi imbere yabo, ariko bafite n'ibyago nabyo igihumbi bibategereje. Kubera iki? Abantu bose bakora ibintu bibi bashakisha abajene, hanyuma n'abakora ibyiza nabo bashaka abajene. Ni ukuvuga ngo ni hagati na hagati. Mwihane muhindukire, ibihe byiza bibona uko biza. Ububyutse rero ni ibihe byiza Imana izazana, hakabaho guhemburwa kandi mu bice byose. Itorero riba itabaza riri ku gitereko cyaryo, baba umuco uvira amahanga, baba umunyu, baba umudugudu utabasha gutwikirwa. Hanyuma mu bubyutse impano z'Imana zirakora, kuko muri iki gihe hari impano rwose tutagipfa kubona, tubyumva gusa ko byabaye ariko ubu tutakibibona. Mu bubyutse abantu barakundana, mu bubyutse abantu baba bari umwe, mu bubyutse ubutumwa bwiza burabwirizwa kugera ku mpera y'isi. Mu bubyutse abantu babaho bategereje kugaruka kwa Yesu. Reka mbe ngarukiye aho. Turabakiriye inshuti y'umukurikiye channel ya New Generation for Revival. Uyu ni wa mwanya mwiza tuganira ku ijambo ry'Imana ritandukanye cyane rijyanye n'ububyutse. Uyu munsi rero nk'uko mubibona turi kumwe na Pastor Desire. Turakwakiriye Pastor. Ngira ngo mbere yuko dutangira inyigisho yacu uyu munsi twayitangizanye isengesho kugira ngo Imana ize kutuyobora mu byo dukora byose. Data, mu izina rya Yesu turagushimiye ku bwa New Generation, turagushimiye ko ufite umugambi mwiza ku buzima bw'urubyiruko, uzahagurutsa izindi ngabo bavuye mu rubyiruko rw'iki gihe kugira ngo bakore byinshi mu bwami bwawe. Ndasengeye umwanya kugira ngo duhe ibihe byiza, duhembure mu buryo bwose, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen. Numugisha kubana namwe Pastor, ndetse twakiriye na buri muntu wese ukurikiye ikiganiro. Tudatinze rero Pastor, kubera iki ububyutse mu rubyiruko? Mubona urubyiruko rwa none rukeneye ububyutse kubera iki? Yego, urubyiruko rwa none rukeneye ububyutse, kandi ububyutse nubwo abantu babitegereje nk'ikintu kizaza kikagwa nk'imvura, kigakuba nk'imvura kikikubitaho. Ububyutse n'ubu hari ababufite. Nahera he? Higeze kubaho igihe hagati ya Maraki na Matayo haciyeho imyaka 400 Isirayeli basa nkaho baguye, nta jwi ry'Imana, nta buhanuzi, nta yerekwa, byari bimeze nabi. Ariko nubwo babyita igihe cyo guceceka cyangwa cyo Imana yari yarabataye, hari hakiri abantu ku giti cyabo: Simeyoni, Ana, Mariya, Yosefu n'abandi bantu bari bategereje kuvuka kwa Mesiya. Hanyuma kuvuka kwa Yesu bwari bwo bubyutse isi yakiriye. Muri iki gihe rero nubwo turi mu gihe urubyiruko rwinshi ruri mu biyobyabwenge, mu busambanyi, mu butinganyi, mu bintu bahugiye kuri social media, Imana iracafite abantu. Imana ifite abasore badasambana, ifite abahungu batanywa itabi, Imana ifite abantu basenga kugira ngo urundi rubyiruko ruhembuke. Imana iracabafite. Hanyuma kuki rero dukeneye ububyutse? Nuko byagora ko tugera aho Imana ishaka nta bubyutse buhari. Ububyutse ni ngombwa ko tububona, gusa bizaba ari inyungu ya rusange. Ndavuga iyo haje ububyutse ku bantu benshi, bizaba ari inyungu ya rusange. Hanyuma natwe ari cyo tugomba gukora kugira ngo ububyutse buze. Mu byakozwe n'intumwa 3:19 haravuga ngo mwihane muhindukire, ibihe byiza bibona uko biza. Ububyutse rero ni ibihe byiza Imana izazana, hakabaho guhemburwa kandi mu bice byose. Iyo tuvuze ububyutse, kuko mu Rwanda icyo tuzi ari itorero, tuhita tubona amatorero nyine na bya biterane, ariko ngewe ntabwo ububyutse mbona muri iriya sura gusa. Tuzabona abacuruzi buzuye umwuka wera, tuzabona abantu bari mu nzego z'umutekano bavuga mu ndimi bafite ubuntu bw'Imana, tuzabona abantu bari bavumbura ibintu bikomeye. Ubwo nabwo ni ububyutse, kuko mu bubyutse itorero riba itabaza riri ku gitereko cyaryo, baba umuco uvira amahanga, baba umunyu, baba umudugudu utabasha gutwikirwa.
reka ntange urugero. Umuntu yakoze Google ntabwo tumuzi, ariko Google twese idufitiye umumaro. Ese utekereza ko ufashe ubwenge bw'abarokore bwose ukabushira hamwe, ntabwo bakora ikintu nka Google hanyuma isi ikagendera kuri icyo kintu bakoze? Ariko kubera twihugiyeho turi mu bindi biturangaje, ntidufite umwanya w'ibyo. Mu bubyutse rero ibyo bintu byose bizaza, hazabaho gahunda nziza y'isi igenderaho ku bintu byavumbuwe n'abana b'Imana, bifite umwimerere, bifite narimvuze ngo umwimerere, cyangwa se bifite intego yo kubahisha izina ry'Imana no kuzana ubwami bw'Imana mu isi. Ubundi ububyutse bushobora kuba ubw'umuntu ku giti cye, bushobora kuba ubw'umuryango, bushobora kuba ubw'itorero, bushobora kuba agace runaka, cyangwa se bushobora kuba ubw'igihugu, bushobora kuba n'ubw'isi. Kugira ngo ubwo bubyutse buri kuri urwo rwego bugegweho, ni uko buba bwatangiriye mu mutima w'umuntu. Hanyuma ububyutse iyo buje, hari ibibazo buza buje gukemura. Icya mbere ni ikibazo cy'ibyaha. Ahantu hari ububyutse, ibiyobyabwenge ntibyaba bingana nk'uko bingana. Ntabwo abantu baba batwara inda zidateganyijwe nk'uko tubireba. Hari ububyutse no gutinya icyaha, nta bibazo biba bingana nk'ibihari tubona. Ni ukuvuga ko ububyutse icya mbere bukemura ni ikibazo cy'ibyaha. Hanyuma mu bubyutse abantu basabana n'Imana, bubaka ubusabane bwabo n'Imana, uba ubona bafite ubuzima bwiza. Hanyuma ikindi ububyutse bukemura ni rya terambere navuze, kandi mu buryo bwose. Gutera imbere guhereye imbere mu mutima kukagaragara n'inyuma. Hanyuma mu bubyutse impano z'Imana zirakora, kuko muri iki gihe hari impano rwose tutagipfa kubona, tubyumva gusa ko byabaye, ariko ubu tutakibibona. Mu bubyutse abantu barakundana, mu bubyutse abantu baba bari umwe, mu bubyutse ubutumwa bwiza burabwirizwa kugera ku mpera y'isi, mu bubyutse abantu babaho bategereje kugaruka kwa Yesu. Reka mbe ngarukiye aho. Ububyutse ntibushobora kujya hejuru y'ibyaha, ugomba kubanza gukemura icyo kibazo. Icyo cya mbere twakora ni ukwihana. Twihane, duhindukire, ibihe byiza bibona uko biza. Icya kabiri twakora ni ugusenga. Muri iki gihe duhugiye kuri social media, nta kanya ko gusenga dufite, ariko abantu bose bazanye ububyutse barasengaga. Mbere kuri Danieli i Babuloni, yasenze imyaka 70 babona kuva mu bunyage. Mvuge kuri Yesu se, yasenga hagati y'amasaha 3 n'4 buri munsi mu rukerera. Mvuge se kuri Nehemiya, mvuge se kuri Mose, mvuge se kuri Aburahamu, bose barabanyamasengesho. Mvuge kuri ba John Wesley n'abandi. Ntushobora kuzana ububyutse mu isi udasenga. Icya mbere ni ukwihana, icya kabiri ni ugusenga. Hanyuma icya gatatu ni ukwitoza kuba umwe n'abandi, natwe tugakuraho ibihome bitari ngombwa. Uzi ko muri iki gihe turabizi ko hari umushumba umwe yategura igiterane abandi ntibakizemo kubera iki? Buri wese ashaka kubaka ubwami bwe. Ariko mu gihe cyose tudasenya ibyo bihome, ububyutse ntibushoboka. Ikindi ni uguhinduka mu myumvire. Ntabwo ushobora gufata itorero ryo muri 2021 uriyobore nk'iryo muri 40 internet itaraza. Ntabwo ushobora gufata umujene w'uyu munsi ngo umuterete umufate nk'uwo muri 56. Ntibishoboka. Dukwiye guhinduka mu myumvire. Ikindi dukwiriye gukora ni ukugira intego nzima. Urabona ko muri iki gihe umuntu akira ku giti cye, umuntu akumva akomeye kuko yaguze imodoka, yubatse inzu, ukabona ni ibintu bigaruka ku muntu ku giti cye. Ariko dukwiye kwiga kugira imitima yagutse, tugatekereza abandi, tukagira imitima ikwirwamo nk'abandi, tuzaba dutangiye kugira ibihe byiza. Hanyuma ikindi ni ukwitoza kubana n'abantu batatsinzwe mu buzima. Hari abantu tuzi bafite ubuhamya bwiza, ukavuga ati nteye intambwe muze nanjye nazagera nk'ahageze nkanaharenga. Kubera ko inshuti n'abantu bagusubiza inyuma gusa, batagufasha gusenga, batakubwira ngo twiyirize, ahubwo bagukatishiriza muri bya bindi bisiga umutima ugucira urubanza. Dukwiye gushaka abantu batatsinzwe mu buzima, bafite ubuhamya bwiza, tukabiyungaho, tugasengana, bizatuma tugira ububyutse. Liste yaba ndende. Imana y'umugisha mwinshi. Reka dusoza mugira ubutumwa mwagenera urubyiruko. Ubutumwa nagenera urubyiruko ni uko
urubyiruko rufite amahirwe igihumbi imbere yabo, ariko bafite n'ibyago nabyo igihumbi bibategereje. Kubera iki? Abantu bose bakora ibintu bibi bashakisha abajene, hanyuma n'abakora ibyiza nabo bashaka abajene. Ni ukuvuga ngo ni hagati na hagati. Urubyiruko icyo ubutumwa nabaha ni bige gukoresha amahitamo yabo neza, barebye ejo hazaza, no barebye kure. Be kureba iby'uyu munsi batekereze ngo mu myaka 50, 100 tuzaba tugeze. Kuba ugifite imyaka yo kubaho ni amahirwe ukwiye gukoresha neza, hanyuma ukwiye kuyakoresha mu buryo uzasigira umurage abandi, kuko abo twakomotseho bamwe baduhaye umurage mubi, umurage utari mwiza, bituma tudindira. Ariko kuba dufite igihugu kidutoza gukora, bakatwigisha kwiteza imbere n'ibindi tukagerekaho ijambo ry'Imana, dukwiye noneho gukora byiza kurutaho, byaba umugisha kurutaho, hanyuma tukirinda ibyaha. Imana izabana natwe. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane Pastor, kugira ngo mwadusengera dusoza mukaduhesha umugisha. Yego Data, mu izina rya Yesu turagushimiye ku bwa New Generation, ndagushimiye ko ufite umugambi mwiza ku rubyiruko. Imigambi ufite ni byiza, si y'ibyago. Ndasengeye buri wese kugira ngo umushoboze, umuhagarike ahakwiriye, kugira ngo akore ibyo wifuza mu bwami bwawe. Ubuntu bwawe bubane natwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen.